ibihe byiza cyane nanone abakunzi ba Real Vibe ndabasuje cyane bitewe naho muherereye. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nyuma y'amezi abiri rero dukomeje kumva amakuru ibi ajyanye n'icyorezo cya Mpox cyangwa se ubushita bw'inkende. Ese ibyo gukingira ubushita bw'inkende cyangwa se Mpox bihagaze gutya? Ni gutya twinjira mu kiganiro cyacu nk'ibisanzwe hano kuri Real Vibe. The Real Vibe ni yawe, ni yanjye, ni yacu twese. Aha niho hambere ubonera inkuru kandi ku gihe. Nk'ibisanzwe nge nitwa Eric Wacu. Tudatinze rero, si rimwe si kabiri wumvishe icyorezo cyangwa se ubushita bw'inkende. Icyorezo cy'ubushita bw'inkende cyangwa se Mpox mu rurimi rw'icyongereza. Ese Mpox ibyayo bihagaze bite hano mu Rwanda cyangwa se no muri aka karere duherereyemo? Mpox ni icyorezo gikomeje kuvugwaho cyane, cyanditsweho cyane n'ibinyamakuru byinshi cyane hano muri aka karere dutuyemo cyangwa se muri aka karere k'ibiyaga bigari, kubera ko ariho ubwiganze bw'abandura cyangwa se abandura iki cyorezo cy'ubushita bw'inkende bari cyane. Na hano mu Rwanda rero nta kujenjeka cyangwa se ngo dusinzire, kubera ko ubushita bw'inkende cyangwa se iki cyorezo cya Mpox kirahari kandi abacyandura bakomeje kugenda biyongera uko bukeye nuko bwije. Iki ni icyorezo ushobora kwandurira cyane uri kuri risk cyane cyo kwandura iki cyorezo. Ni umuntu ukora akazi cyangwa se umwuga w'uburaya, umwuga utuma abasha gukorana imibonano mpuzabitsina n'abantu barenze umwe. Ubundi buryo ushobora kwandura iki cyorezo ni mu buryo bwo gusomana, gukora ku muntu wanduye Mpox, kuba wabasha gukora ku muntu ucyanduye cyangwa se kumukoraho. Usibye gusomana ndetse n'imibonano mpuzabitsina, gukora ku muntu wanduye icyo cyorezo cya Mpox naho waba uri kwishyira mu byago byo kuba wakandura ubu bushita bw'inkende. Ubundi buryo ni ugukora ku bikoresho bye, kwambara ku myenda yari yambaye cyangwa se ugakora ku bikoresho yakoresheje, gusangira cyangwa se kuba mwasangiza ikiyiko kimwe cyangwa se mukanywera ku kintu kimwe, naho uba uri kuri risk yo kuba wakandura uwo bushita bw'inkende. Ubundi buryo ushobora kwandura iki cyorezo cy'ubushita bw'inkende ni uburyo bwo gukora ku nyamaswa ifite iyi virusi ya Mpox. Uba ufite amahirwe cyangwa se uba ufite ibyago byinshi byo kuba wakandura uwo bushita bw'inkende. Murumva neza ko rero ari icyorezo kidusaba kunoza isuku cyangwa se gukaraba inshuro nyinshi cyane, kubera ko ushobora gukora ku muntu bwanduye cyangwa se wanduye ubushita bw'inkende ataragaragaza ibimenyetso ariko ya virusi imurimo. Bityo rero iyo ukarabye intoki uba ugabanyije ibyago byinshi, gukaraba intoki kenshi uba ugabanyije ibyago byinshi byo kuba wakandura ubu bushita bw'inkende. Ese byifashe bite ibijyanye no gukingirwa cyangwa se gukingira ubushita bw'inkende? Kubera ko byagiye bigaragara ko ibyorezo byose byagiye biza hano mu Rwanda hagiye hashyirwaho ingamba nyinshi zitandukanye zo kuhashya ibyorezo bimwe na bimwe tukanabitsinda. Kubw'iyo mpamvu rero Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko mu rwego rwo gukomeza ingamba zo gukumira no kurwanya icyorezo cya Mpox cyangwa se ubushita bw'inkende, yatangaje ko igikorwa cyo gutanga urukingo rwa Mpox ku bakora kwa muganga, abakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka, abakora mu mahoteli n'abandi bakora ahantu bashobora kwibasirwa n'icyo cyorezo. Ni ukuvuga ngo rero murumva izo ngeri z'abantu bakwiye gukingirwa ko ari cyangwa se abagiye gukingirwa bwa mbere n'abantu bashobora guhura n'abantu benshi cyane cyangwa se bashobora guhura n'abantu baturutse hirya no hino. Kwa muganga, umuganga ashobora guhura n'abarwayi bo mu Rwanda, ashobora guhura n'abaturutse muri Kongo cyangwa se mu Burundi cyangwa se mu bindi bihugu birimo iki cyorezo. Abakora mu mahoteli nabo bakira abo mu Rwanda n'abo mu bindi bihugu, cyangwa se abakora ubucuruzi bubambutsa imipaka bava Gisenyi bajya
Birere bava mu mipaka za Rusizi bajya cyangwa se bajya za Bukavu, urumva, ndetse no mu Burundi, kubera ko ari aho ibyo bice byombi cyangwa se ibyo bihugu duturanye nabyo nibyo birimo imibare myinshi cyane y'abantu bashobora kwandura ubushita bw'inkende. Rero uru rukingo Minisiteri y'Ubuzima cyangwa se Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko ibyo byiciro ari byo by'abantu bashobora guherwaho bakingirwa ubushita bw'inkende. Rero nk'uko nabibabwiye, usibye kuba wakingirwa ubushita bw'inkende ugabanyije cyangwa se uramutse ukoze nka biriya nakubwiye byo kuba wakaraba inshuro nyinshi, kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina n'abantu benshi cyane batandukanye, ari byo bishobora kukurengera, ubundi urukingo narwo rukaza rukora ibyarwo. Ibi byose mbabwiye muramutse mubyubahirije cyangwa se ukirinda gukorana ku bantu cyane cyane abambukiranya imipaka, kugirana imishyikirano cyane cyane n'abantu bambukiranya imipaka, abakora mu mahoteli namwe mukigengesera ku bakiriya mwakira, ndetse n'abari kwa muganga nabo bakabasha kwirinda, yaba abarwayi cyangwa se yaba abakozi bo kwa muganga, ingeri zose z'abantu bakora kwa muganga bakigengesera ibyago byo kwandura cyangwa se kwandura ubushita bw'inkende byaba bigabanutse. Hano kuri Real Vibe turaba mbere, twe ntitugutinza, tukugezaho inkuru cyangwa se tukagukubita updates z'ibigezweho cyangwa se zibiri kuvugwa, ubundi nawe ukihuta ukigira mu mirimo yawe. Dukomeza gushimira abantu bose bakoze subscribe hano kuri Real Vibe, muri abantu b'agaciro, muri twebwe natwe turi mwebwe, kandi ibyo mukora cyangwa se ukoze subscribe cyangwa share ku nkuru zacu uba udufashije mu buryo nge nakita ko ari uburyo bw'umuntu cyangwa se ubu igikorwa cy'urukundo cyangwa se igikorwa cy'intashyikirwa. Hano kuri Real Vibe muzabana natwe ibihe byose. Nge nitwa Eric wacu, nkomeje kubashimira mwese muryango mugari wa Real Vibe, umuryango mugari wa Real Vibe, muri abantu b'agaciro. Imana ikomeze ibahundagazeho amahoro, amafaranga ndetse n'ituze mu miryango yanyu. Ciao.